Vinenda gutera nibuka mu nsengero hose aho akandagiraga juru ryaravuga ati musenge musenge nimusaba imbaraga umuntu wese nige gusenga ari wenyine abantu bose bati kabaye nimuze ibyo muhita mutekereza ntabyo mvuze umuntu wese ati karabaye umuntu wese yige gusenga wenyine uravuga ibana neza utarize gusenga wenyine ntibyarangiye bamwe barazigotomeye utarize gusenga wenyine ntibyarangiye amajipo bayamanuye utarize gusenga wenyine ntibyarangiye amapantaro bayamanuye bavuga ngo reka insengero zarafunzwe yavuze gusenga ngo umuntu wese yige gusenga wenyine baroko ubu turi hano ariko hari igihe biba ngombwa gusenga wenyine igihe byangombwa ugasenga wenyine nta pasitori uri bukuzamureho nta mwarimu uri buri zamure nta mwene data uriho icyifuzo ubwo iyo muziranye iyo mwagendanye iyo mwabanye akaba ariyo uhamagara niba rimwe wegeka mu nguni akaba ariyo uhamagara kandi ukazana hano wayisize mu nguni y'icyumba warangiza ukaza bavuga ati tuzajya mu ijuru uti nanjye ndimo ariko ufite ibanga giye wegeka hahandi barazigotomeye we abarokore abandi amakwe yahagaze banyura y'ubusamo tibi nta wamenye igihe bizarangirira ukavuga ati korera amajyambere wari warayaguze uze nitudapfa tuzatura nitudapfa tuzatura n'ubu hari abakiri iyo bataraza kubera iki mu gihe yabwirwaga gusaba imbaraga no gusaba masengesho ye wenyine ntiyabikoze yabigize iby'abahanuzi ariko hari igihe biba ngombwa ugasenga wenyine ugasenga nta mama uhari niba ari umugabo uguheka bikaba ngombwa ko atagihari niba ari umugore uguzamura bikaba ngombwa ko atagihari ukwiye gusaba imbaraga z'ikindi gihe ukwiye gusaba imbaraga z'ikindi gihe abo babyeyi baguheka hari igihe baba badahari bikaba ngombwa ko uhamagara iyo wamenye cyangwa nawe waba ntayo ukavuga uti imana ya mama niba yarayigiraga hari uwambwiye ko umwana wigeze ahamagara imana ya nyina biremera birakora hamagara iya nyina yatatswe abo ndabazi gakiza kamunaniye amera nk'abandi arangiye mu gihe yari agoswe rero mu gihe yari agoswe baburije pandagare mu gihugu kimwe arababwira ati mwe muretse bavugaga icyongereza yari yaravuye naragenda ati mumpa akanya gatoya mbanze mpamagara imana ya mama baravuga ati mumureke gatoya rangije nuko sinjye wayaritugatuga pandagari iparitse ngenzi ze zamaze kwinjiramo aravuga ati imana ya mama ya mana mama yararanye nayo tukarara mu nzu twenyine ya mana twashonje mama yacuruje ntibyemera twarabwiriwe mama ntiyinyanyagije twaraburaye mama ntiyahemutse mana ya mama uri he arayihamagara arayimanuka arayivuga arayivuga nyina korari yajyaga isenga kavuga tumva korari ishoje ninjye uzagaburira korari ishoje amasengesho iyo imana yabaga yanazemo ukuntu yaravuga ati amasengesho tuzasenga ninjye uzitanga inyama muzarya ninjye amanuka imana ya nyina arayivuga yavuze ngo amini usoma ijambo ry'imana usanga mu butumwa bwiza bwa Luka ibice bine turasoma umurongo wa 13 ubutumwa bwiza bwa Luka ibice bine turasoma umurongo waho wa 13 aravuze ngo umwanzi arangije ibyo amugerageresha byose aramureka amutega ikindi gihe tugende no mu gitabo cya kabiri cya Samweli
dusome ibice cumi na kimwe dusome umurongo waho duhere ku murongo waho wa kabiri igitabo cya kabiri cya Samweli amutega ikindi gihe uyu ni Yesu ageragezwa na Satani Bibiliya itubwira ko yakuwe n'umwuka kuri Yorodani amujyana mu butayu ngo ahamara iminsi mirongo ine atarya atanywa hanyuma rero ngo Satani abona ko Yesu afite inzara aha hantu niho Satani yigaragaje ubundi yagendeye akoreraga mu bantu ariko ahangaha araza musanga aho ngaho aramubwira ati niba amutegeye ku nzara mubonanye amajoro mirongo ine iminsi mirongo ine atarya atanywa aramubwira ngo niba uri umwana w'imana koko fatira ibuye uruhindura umutsima hanyuma urye Yesu aramubwira ngo ntago umwana w'imana umwana ntatungwa n'umutsima gusa ahubwo atungwa n'amagambo ava mu kanwa k'imana kabiri abonye ko icyo kitemeye ngo aragaruka ngo araza amwereka ubwami bwose aramubwira ati ubu narabugabanye aramubwira ati narabugabanye nupfuka mukandame buriya ndakugabira Yesu aramubwira ati haranditswe ntukagerageze Uwiteka Imana yawe Satani abafasha ubusa nasomye agatabo k'umugenzi karambwira ngo mu Kristo ahuye na Poroni ngo yaramwitegereje aramureba ngo atari koko nkureba nkabona ngo arabanza ngo amwereka ubwami bwose aramubwira ati ubu bwami bwose narabugabanye aramubwira ati kandi ndakurankasanga warahoze iwanjye none byagenze gute aravuga ati nibyo koko nahoze iwawe ariko hari undi mwami namaze kwimika arangije aramubwira ngo uwo mwami wimitse ntabwo ajya atabara abantu be mu makuba aramubwira ngo ariko njyewe abantu banjye njya mbatabara ku mbaraga iyo byanze mbatabara ku buriganya aramubwira ati none wagaruka aramubwira ati hoya nubwo bimeze bityo ntabwo bishoboka nanejejwe n'ibihembo uwo mwami atanga ngo mu Kristo Apoloni muri mbuzi ngo abonye ko byanze aramubwira ati ni ukuri murahisenga yanjye hirya hinomu aramubwira ngo ndagutsinda ako gatabo karambwira ngo yamurashe imyambi myinshi y'urufayi amaze kuyimurasa ngo agakinga ingabo ngo ariko indi kamukomeretse ikamuhinguranya hagera igihe mu Kristo ngo agukubire n'inkota ngo ajye asigaza hatagapfa ngo ariko ageze igihe arabandaduka aragenda kurura ya nkota ariyo jambo rya nyiri ijambo ayitikura Poroni aramubwira ngo wa mwanzi wanjye we tunyishime hejuru ningwa nzabyutswa n'umwami Yesu ngo Satani amwereka ubwami bwose harabwira ngo narabugabanye ubwami ni ubwanjye naragabanye buriya yamwibeshyeho hari igihe Satani atwibeshyaho amwibeshyaho agira ngo yamuherukaga yambaye umubiri w'ijuru bahurira mu isi agira ngo ni umuntu nk'abandi
kumureberaho ariko arangije ngo yamuhagaritse ku gasongero aramubwira ngo haranditse ngo uzasimbuke ngo Imana izagutegekera abamarayika bagusame ntabwo uzakubita ikirenge kwibuye Yesu aramubwira ati ariko waruzi yuko ugerageze ntukagerageze Uwiteka Imana yawe arangije ahumuka amaso aha niho twasomye ngo arangije ibyamugerageresha amutega ikindi gihe ni ryari buriya Yesu yari Imana ijana ku ijana kandi yari n'umuntu ijana ku ijana amaze kuza mu isi azanywe no kuducungura amaze kureba igikombe agiye kunyweraho niba arasomye ijambo ry'Imana ngo yarakirebye na w'umubiri ibikoba biramukuka asiga bigishwa umwanya ureshya n'ahaterwa ibuye ngo ajya gusenga ajya guhenda henda Imana aravuga ati nibishoboka niba ubishaka iki gikombe kindenze ngo agisenga ibyuya bye byamanukaga bimeze nk'ibitonyanga by'amaraso ngo nuko ngo marayika w'umwami Imana aramanuka mwongera imbaraga arangije aravuga ngo noneho ndemeye bibuka ushaka agaruka habigishwa bari ngo asanga basinzirijwe n'agahinda ukeneye imbaraga z'ikindi gihe kandi yari yababwiye ngo musenge mutajya mu moshya ijambo nakuzaniye mwami Imana yashyize ku mutima wanjye ni ijambo rivuga ngo dusabe imbaraga z'ikindi gihe dusabe imbaraga z'ikindi gihe dukeneye imbaraga kuko Satani yagutegeye mukanesha agutegera hanze kandi uyu mubiri twambaye n'umwambaro w'urugamba Satani arwaniraho ariko turashimira Yesu wanesheje turashimira Yesu wagize gutera wanesheje twasomye ijambo ry'Imana ritubwira ngo nuko Dawidi abasirikare be bajya ku rugamba kurwana n'abamoni hanyuma Dawidi ngo yisigarire muhirara ntiyajya ku rugamba ngo yisigarire mu rugo ubu ndagira ngo nkubwire ko ibyo uhererwa aha uwiriwe kuri televiziyo uwiriwe aryamye uwiriwe mu rutundo muratandukanye Dawidi ngo ajya asigara iwe ngo yibambuye abyutse ngo agenda hejuru y'inzu ngo arimo agenda hejuru y'inzu ngo arabukuye umugore Betisheba amukubisa amaso ava imutwe aravuga ati umugore ni mukande bade yewe we bega amataye uyu mugore ni uwandi ngo yari umugore mwiza biratubwiye ngo yari afite ikibengukiro yari umugore mwiza Dawidi muzi wishe idubu Dawidi muzi wishe intare Dawidi muzi ibice 16 by'igitabo cya mbere cya Samweli birambwira ngo Dawidi umwuka w'Imana bamaze kumusukaho amavuta yo mu ihembe Samweli yamusutseho ngo yabaye umucuranzi wuzuye umwuka w'Imana Bibiliya ikambwira ngo Dawidi yacurangiraga Sawuli atewe n'imyuka mibi Sawuli agahinduka muzima Dawidi niwe wishe Goliyati igihangange cy'umufilisitiya cyari cyarazanze Abisiraheli wivugaga ingabo za Isiraheli zikinjira mu ndaki Dawidi ngo Dawidi Bibiliya irambwira ngo mu gihe se yamutumaga ku rugamba ngo ajye kubaza amakuru y'urugamba bakuru be bari abasirikare ngo Dawidi agiye abagezemo asanga Goliyati arivuga bose bagacengera mu myobo arababwira ati uyu mufilisitiya utarakebwe wamwica byagenda gute bakuru be baramubwira ngo ivuze ryawe turarize mu byakuzanye ibyo birimo ushinzwe iki ku rugamba Dawidi ati nibarizaga ngo bakatiye muzi mu ngabo za Sawuli arabaza ati uyu mufilisitiya utarakebwe uwamwica yagororerwa iki baramubwira ngo uwo mugabo ahita yihuta cyane aramujyana n'imbere ya Sawuli ati mbonye uwakwangamura umufilisitiya Dawidi ngo Sawuli aramwitegereza aramubwira ati wa mwana wo kuri umusore w'umugenda kandi uriya
umufilisitiya akaba ari umuntu wamenyereye kurwana, basirikare bize ibyo kurwana byaranze, wowe urumva wamushoboza iki? Aramubwira ngo umva nkubwira ubuhamya bwanjye, njyewe umugaragu wawe n'umushumba mu ntama za data, iyi ntare yaziteraga igafata umwana w'intama narayicakiraga nkayivutagura nkayambura umwana w'intama nkayitanyura nkajugunya mayiti. Aravuga ati nidubiyo ryazaga nuko, aravuga ati none uwo mufilisitiya utarakebwe hazapfa nk'imwe muri izo, birivuga ngo iki? Sawuli ngo yahise avuga ati ntacyo, ni nko kuvuga ati ingabo zapfuye sinke, ni ngo akwabika imyambaro ngo amucomekamo imyambaro ye mukubitamo n'inkweto, ngo akimara kuba umukubitamo ngo uyu mwana ashinguye yumva biramuremereye. Aravuga ati ibi sinabimenyereye, mu byo narwanishije idubu, mu byo narwanishije intare, ibi ntabwo byarimo. Aravuga ngo ndagenda uko nahamagawe. Mana irashaka baroko ko tuguma uko twahama gawe. Bibiliya irambwira ngo Dawidi urugamba rujyaho, ariko uyu mufilisitiya ngo amukubise amaso ngo yari yifitiye agakoni nk'umushumba, ngo arangije afata utubuyenge afata n'umuhumetso, mu yandi magambo kubahambere kubabizi ni nk'itapito, arayifata ngo uyu mugabo yari afite imyambaro yabaga yiproteje bikomeye, ngo Dawidi ajye imbere y'ingabo za Isiraheli Goliyati amukubise amaso ngo aramwitegereza, aravuga ati noneho wageze aho bohereza abana kurwana nanjye. Ni umwana urimo imbaraga z'Imana, ni umwana wuzuye umwuka wera, ni umwana ijuru ryavuzeho, ni umwana wasutsweho amavuta. Goliyati nta makuru. Bibiliya irambwira ngo Dawidi ngo uyu mufilisitiya uko azunguza umuhumetso n'utubuye yikuraho ibyari bimuporoteje akajya avuga ati ese arimo arakina iby'abana badi, ngo akajya yegura akavuga ati biriya ni ibiki arimo. Dawidi aramubwira ati unteranye icumu, nteranye n'amacumu, ariko ndagutera mu izina ry'Uwiteka Imana ya Isiraheli wasuzuguye, uyu munsi irakungabiza ndaguca igihanga ndakigaburira ibisiga byo mu kirere. Bibiliya irambwira ngo Dawidi azunguza umuhumetso n'ibuye. Uyu mugabo nawe Goliyati wiyizi nk'umurwanyi ariko utazi icyo Imana yavuganye na Dawidi, uko yegura ngo uyu mwana ari kuri buye no mu gahanga ka Goliyati, babona Goliyati aguye agaramye, Dawidi ngo ariruka amukata igihanga. Amaze kumukata igihanga akizamukana ku nkota ya Goliyati, akizamukanyeho ngo abagore nibo bantu bafashe iya mbere kugira ngo uterata kuririmba, bagore dufashwa vuba ngo abagore bafate iya mbere, baravuga ngo Sawuli yishe ibihumbi ariko Dawidi yishe inzovu. Ngo igihanga arakizanye, bakuru be wa bakuru be bamwe bahoze bamwirukankana baterega uyu ni petit frère, uyu ni petit frère yari yaje kutureba, uyu ni mwana Yesayi, uyu turavukana, uyu twanze ibere rimwe. Dawidi ati hoya, yarizamuye ibendera y'ubutsinzi. Ngo igihanga arakizana, bati kizana ugihe nyakubahwa Sawuli, ati hoya ni njye ugikuyeho, ni njye ugikase, bamujya inyuma n'amagare y'intambara, bamujya inyuma n'intwaro, bavuga ngo Sawuli yishe ibihumbi ariko Dawidi yishe inzovu. Bibiliya iravuga ngo Abafilisitiya intwari yabo iguye, baravuze ati akacu kashobotse, Abafilisitiya baraneshwa kuko ingabo za Satani tudafite umwami Yesu zaduhindura. Ati yemwe ko ndi hamwe namwe, ninde wabashobora? Ati yemwe
Tutimwe dukurikiye umucunguzi tumutumbire twizeye ubutwari bwe ati yemwe mumwikirize nimufatwa namwe arabishyura amen bibiliya yavuze kuri Dawidi ivuga ubutwari bwa Dawidi ivuga uko yishe idubu yivuze ibigwa atanga ubuhamya avuga uko yishe idubu avuga uko yishe intare ariko ageze imbere y'umugore uwishe idubu akica intare kubisa amaso umugore w'ikibengukiro ufite ubwiza ufite uburanga ava mu bye Bibiliya ivuga ngo iki iravuga ngo Dawidi arabaririza niko twasomye aravuga ati buri uriya mugore nimukande urase yagendaga nta bodyguard nyakubaho yagenda nta bodyguard yari afite bodyguard aravuga ati uriya mugore nimukande badi Aba ati buriya yebo we data we mbega umugore mbega uburanga mbega ubwiza buriya ni mukande mwe mu basirikare aravuga turiya ni Betisheba umugore wa Uriya umwe mu basirikare bawe kandi buryo ari ku rugamba ntanuhari ari ku rugamba Bibiliya yatubwiye ngo ahita atuma intumwa ako kanya avuga ati mumunzanire mumunzanire umwe wishe idubu umwe wishe intare umwe wishe Goliyati akazana igihanga ku nkota ya Goliyati aravuga ati nimumunzanire ku mugore baramumuzanira siko mwasomyera siko birazawe zakubwiye aravuga ati nimumunzanire ku mugore baramumuzanira arata ngo yari yakarabye imyanda yose yayikuye hose ko twasomye yari yakarabye ariko ubwo rebayo nawe uwo mugore babonye akaraba ahashize rata kera hashize hariya hose twavuye murabyibuka ko bakoraga udusharagati hejuru harangaye murabyibutse mugeze iyo mwavuye mugiye kubeshya ngo mwese murabi Kigali mwaretse ko mwakwikirije ko mubizi ntibakoraga udusharagati umuntu agakarabiramo ari agapazi y'abakinze ku muryango rimwe na rimwe ubundi hejuru ariwe kuri wambonye ibaza uwo mugore wakarabiraga mu bisharagati bikinzeho utwenda cyangwa udusambi na nyakubahwa uri mugenda hejuru muri etaje rabo ku mugore umuzanye biri yavuze ngo amutwika inda iryo joro iryo joro rimwe baryamye wa abarayimutwitse maze kuyimutwika Bibiliya iravuga ngo bucyo umugore amutumaho muri iyo minsi aramubwira ati buryo uzakabaye buryo washyizemo umuntu sinagende yaho wamushyizemo Dawidi Bibiliya ivuga ngo iki ngo yahise atuma ku mugabo we tuma kuri Yowabu mugabo w'ingabo iyo bari kurwanira iyo aramubwira ati nyohereza byihuse Uriya ndamushaka Uriya ngo araza ntitwahasome Uriya ahageze Bibiliya ivuga ngo iki ngo aramwakira neza amubaza amakuru y'urugamba ariko arashaka guhisha icyaha yamutumiye byihuse aravuganiriza amakuru y'urugamba ameze ate undi aramubarira amakuru y'urugamba uko rumeze arangije aravuga ati ni ukuri murimo murakora murimo murakora rugamba murumereye nabi arangije aramubwira ati rero ubu ntukumbuye madamu ngaho taha ujye kuryama uruhuke izo mpuhwe taha uryama uruhuke uyu mugabo aramwihorera nyakubaha amaze kuryama
ngo nawe aragaruka yiryamanira n'abajepe ku irembo aravuga ati reka reka abandi bari ku rugamba nanjye ndyame rugamba rurakomeye nanjye njye mu buriri njye kwishimana n'umugore biragatsindwa n'uwiteka yirarira ku irembo ngo yari yamunywesheje Bibiliya iravuga ngo uyu mugore ariyo nyine ko biri kose yari yamubwiye ati ndamutumiza humura ibimenyetso byose turica iperereza uyu mugore ararazi ko umugabo ari buhatahe umugabo yikwamirira hehe ku irembo ngo burake barabaza ati mbega uriya yaba yatashye batereka reka yirariye aha ku irembo aramuhamagara arongera agira gute aramugaburira ati niki cyatumye udataha ati biragatsindwa ingabo z'Uwiteka isanduku y'Uwiteka biri ku rugamba ntabwo bishoboka urugamba rurakomeye sinaryama ngo bikunde sinaryama ngo bikunde basenze ntukaryame bahamagara imana nawe ujye wirwanaho bataka nawe ujye utakushyirijwe ryawe juru yari rumva bibiliya irambwira ngo uyu mugore mugabo ntiyamutashyeho ngo arongera aramunywesha aramunywesha rwose aravuga ati akenge nikagenda arataha ariko ngo uyu mugabo arongera akatira ku irembo aryamaho aravuga ati biragatsindwa kuba nsize abandi urugamba ruhinanye ngo nanjye njye kwishimana n'umugore ngo burake baramubwira ati n'ubundi ntiyatashye ashishimura urwandiko da arangije ngo ashyiramo ijambo rivuga ngo atuma kuri Yowabu ngo urwandiko rukirire Yowabu aramubwira ngo uri yaki kugeraho uzamushyiriraho urugamba rukomeye umushyiraho urugamba rukomeye mbese ruhinanye aho uzamushyiremo b'imbere bibiliya irambwira ngo uriya ajyana ibaruwa atazi ko ariyo kumurangiza arazahereza Yowabu ngo arasoma arangije ngo urugamba ruhinanye amushyira mu b'imbere kandi amushyiraho rukomeye uriya ahita apfa ngo amaze gupfa yohereza umubazi w'amacumu cyangwa wo kubara inkuru z'intambara aramubwira ati umubwire uburyo ingabo zatikiye ku rugamba zahashiriye ariko nuba n'umwami ahinduye isura umubwire uti ariko na uriya byarangiye ubwo umujinya turaba tuwumanuye ngo arabimubwira avuga ati ntacyo bitwaye biravuga ngo ibyo urabikora nka kwihorera ukibwira ko duhanye ariko nzaguhana nzabishyira imbere y'amaso yawe nguhane nguhane Dawidi aravuga ati mpisha ibimenyetso abasirikare bari ku rugamba bazagira ngo Uriya umwana navuka niwe washyizemo uwo mwana kuko yaratashye nk'amadasebo ariko bibiliya irambwira ngo Dawidi Imana ibihagurukije umuhanuzi arambwira ati haguruka ugende undebere Dawidi mucira umugano mumbarize Natani ngo arahaguruka araza aramubwira ati mwami nyagasani mu gihugu cyawe harimo abantu aba umwe yari umukire undi yari umukene hanyuma igihe kimwe rero uwo mukene yari afite agatama kamwe kahoraga mu gituza cye hanyuma wa mukire wa mutunzi surwa n'abashyitsi fata ka agatama ka wa mukene aragafata akazimanira umushyitsi we Dawidi aravuga ati uwo muntu mu gihugu cyanjye abamo atabaye arimo ntiyabaho yapfa aramubwira ati mwami nyagasani umva icyo Imana yambwiye erega burya ni wowe Imana yambwiye ngo abagore ufite iyo baba bake ntubarabibwika kongera ni iki cyatumye uhangara mugore w'umusirikare wawe warangiza ntiwasambana gusa ahubwo ugerekaho no kwica kugira ngo usibanganye ibimenyetso aravuga ati ni wowe Dawidi ngo urumeza rurasesa sinariyo ariko urumeza rwarasheshe burya Natani aza avuga ngo ihane gusambana baravuga ati bakurangize warambonye wamboneye burya byari kumugora ariko Imana imuha ubwenge aca ziya nzira z'ibizigo ariko arangiza umunyacyaha afashwe Bibiliya yatubwiye ngo uyu yari yarivuze ibigwi kandi koko intare nidu ariko arebye umugore aho karaba yakuyemo yamazemo uri wowe ubona udakeneye imbaraga bara ntidukeneye gusaba imbaraga z'ikindi gihe
reka nkubwire imbaraga wari ufite ukiri umushomeri ukiri umukene hari izindi imbaraga ukeneye ukozaho ikarita tapandiko ukeneye izindi mbaraga uri kuri vora witwaye hari izindi mbaraga ukeneye bira ntiyavuze ngo umwanzi yarangije byamugerageresha amutega ikindi gihe buri umwanzi aguteza ikindi gihe yagutegeye mu bukene asanga uravangwa kuko umwami imana azantabara nicyo gituma ntamwara naho naba ndimo mburara nicyo gituma ntamwara naho naba nambara umwe nicyo gituma ntamwara ukeneye izindi mbaraga niba wari umunyonzi ukeneye izindi mbaraga uri kuri voru pariki zirenze imwe mu gipangu kugira ngo nawe amaso atazareba imirari ukeneye izindi mbaraga tugiye gusaba imbaraga z'ikindi gihe nasomye bibiliya ijambo ry'imana mu gitabo cya kabiri cy'abami bice bine nasoma inkuru z'umugore w'umushunemu bibiliya umbwira ukuntu umushunemu kazi yitaye ku bakozi b'imana yita kuri Elisa n'umugaragu we Gehazi ngo arabubakira ku cyumba cyo hejuru bategurira y'uburyama bategurira ameza bategurira y'ibyicaro bibiliya irambwira ngo igihe kimwe Elisa arebye imirimo y'uwo mugore ku buzima bwabo abaza umugaragu we ati ni iki twakorera uyu mugore ni iki wowe ubasha gukatakata muri ibi bikari by'ururwo ni iki wabonye uyu mugore twamukorera Elisa umuhanuzi w'imana aramubwira ati uyu mugore urugo narugenzemo ariko mbona abana batambamo ari abakobwa nta muhungu bamo akeneye umwana w'umuhungu aramuhamagara amubwira ko imana izamuha umwana w'umuhungu uyu mwana aravuka bibiliya ivuga ngo iki ngo amaze kuvuka ngo igihe amaze gukura ngo ajyana na se mu mirima n'abagaragu cyangwa n'abakozi ngo umwana yatatse umutwe tumutwe isa ati fata umugaragu ati ihutana umwana umushyire nyina jyana umwana ibi ni ibya nyina ntabwo ari ibyanjye ngo akigera mu maboko ya nyina nk'uko uburaheza nk'uko umaze guhera bibiliya ivuga ngo iki uyu mugore umubabaro uramwuzura avuga ati uyu mugabo ansezeranye umwana w'umuhungu ntawe nari namusabye naragaburaga narasasaga narabakarabyaga ariko sinigeze mbabwira icyifuzo mfite uyu mugabo wasezeranyije umwana akaba apfuye reka njye kumushaka ngo atuma ku mugabo we ntabwo yigeze abwira umugabo uyu mugore nawe naramushimye yari afite imbaraga z'umutima ntabwo yigeze atuma ati mugende mumubwire ko umwana birangiye ahubwo aramubwiye ngo ndashaka umugaragu ndashaka indogobe ushyireho amatandiko ndashaka kujya kureba wa muntu w'imana mugabo aramubwira ati ko atari igihe cyo kubuhura nawe uramushakaho iki uyu mugore aravuga ati nkorera ibyo ngusabye ntiyigeze avuga ko umwana yapfuye ngo bashyire amatandiko ku ndogobe ariruka ajya kureba umuntu w'imana iyo yari atuye ngo Elisa kimukubita amaso aturuka nk'iriya abwira umugaragu we Gehazi ati uriya mugore ko mbona uburyo agenda ashobora kuba afite ikibazo kandi imana ko yakimije aramubwira ati hute umusanganire umubaze ko ari amahoro Gehazi ngo aza yiruka ariruka ariruka araza ati ni amahoro ati ni amahoro burya ibyawe ujya uvugiraho iyo ufite imbaraga uvugiraho ukwiye kuvugira aravuga ati ntacyo mubwira uwambwiye umwana w'umuhungu si uyu ntacyo mvugira imbere ya Gehazi ngo ariruka agarukana na Gehazi ahita yikubita ku birenge bya Elisa aramubwira ati unsezeranye umwana w'umuhungu hari icyifuzo nari naguhaye ni iki gitumye mutima wanjye ubabara bene aka kageni mwana byarangiye Elisa wari wuzuye ubuntu bw'imana Elisa wari urimo imbaraga z'imana ngo afate inkoni ye abwira Gehazi ati hutane iyi nkoni wihute ugende aho umwana aryamye uyikoze ku maso icyonzi cyarahita azuka Gehazi uwo bahuye yari yamubwiye ati uwo muhura ntugire uramutse nugusuhuza ntumwikirize ugende n'inkoni udakebuka utareba hepfo utareba haruguru kugeza ugeze aho umwana umurambo uryamye
uwo bahuye ati ndaje hazi ko Mariya mana amahoro ati do inkoni mwana w'umushunemu yapfuye ngiye kumuzura kongera kiruka yahura n'umuntu muri karitsi ati ko wiruka gehazi ati umugore w'umushunemu mwana we byarangiye ariko iyi inkoni ngiye kumuzura uwo ngo agezeyo umugore ati simvaha abwira risa ati simvaha singusiga ni we wabwiye umwana singusiga ngo ahagurukana n'umugore ngo baragiye uwo barirutse gehaza agezeyo inkoni arambitseho intumbi habe no kunyeganyega arongera akozaho reka da ugira ngo iriya nkoni ntiyarimo ubutware ugira ngo iriya nkoni ntiyarimo imbaraga uzaho zashiriye ni mu nzira avuga ati ngiye kumuzura uwo ngiye kuzura umwana w'umushunemu bati gehazi kweruka amasigama ati umwana w'umushunemu byarangiye ngiye kumuzura inkoni yari irimo ububasha bwashiriye mu nzira mu ivugavuga ryande ryagehazi yumva yabaye ikintu ugira ngo barangiye ntibari barayivuze neza ugira ngo batakivugwa ntibari barayikoreye bazize iki inari njye ntiberekane imana muri bo aragenda akoza ku maso reka da habe no guhumbaguza ntibyemeye aragaruka ati byanzerega Elisa ugira ngo yongeye gukoresha iriya nkoni we ntiwasomye bibiliya ngo yaragiye agezeyo arakinga ajya mu cyumba hejuru yari yamuryamishije ku buriri bwa Elisa ngo yuriye uburiri amwubarara hejuru yari yizeye iri muri we yari yizeye imbaraga zikorera muri we inkoni yari yamaze guta agaciro ntabwo yari kongera kuyikoresha ngo amwubarara hejuru umunwa ku munwa amazuru ku mazuru amaboko ku maboko ahenda ahenda yera arayihenda henda ayibutsa aho banyuranye ayibutsa aho bagendanye ayibutsa aho bararanye ayibutsa arayibutsa ngo arangije ngo arasohoka abayizembagiza arongera aragaruka amwubararaho ngo arangije agiye kubona ngo abona umwana aritsemuye aragaruka aramubwira atakira umwana wawe Bibiliya irambwira ngo uyu mugore aravuga ati burya menye ko uri umuhanuzi turi ku ijambo rivuga ngo tugiye gusaba imbaraga z'ikindi gihe satani hari aho yakugeragereje uranesha ariko aragutega ahandi kugeragereje kuri kashi uramucika kugeragereza mu misoro uramucika ariko aragutega ikindi gihe mwana yamushubije nyina ari muzima umugabo nta makuru aramuha jya mu bice bitanu ureba kagehaza utaragiraga imbaraga z'imana cy'igitabo cya kabiri cy'abami bibiri iravuga ngo Naamani wari umubembe ari umugabo w'ingabo za siriya ngo ni witeka aheshaga kunesha ariko yari umubembe mu gihe kakaja karimo imbaraga z'imana kabonye imbaraga z'imana ya isiraheli kamenya ko bose ari munyabibembe kabiganiriza nyirabuja amubwira ati burya bose ariko nubwo abembye ariko mu isiraheli wacu aho mwanyaza aho mwankuye kari akanyagano aravuga ati burya mu iwacu mu isiraheli yagerayo yakirirayo biriya bibembe hari imana ikize ibibembe murabyibutsa uko yagezeyo mwami agahita ashishimura urwandiko akandikira umwami wa isiraheli ati ukibona umugaragu wanjye uhita umukiza ibi bibembe ngo umwami ashishimura imyambaro aravuga ati uku ni ukunyendereza njyewe ndi imana ikiza ndi imana yica njyewe nakirije hehe ibibembe n'uwuhe wundi akaba aje ari uwa kangahe nakirije ibibembe Elisa wari wuzuye imbaraga z'imana wibereye iyo mu masengesho atuma ku mwami amenya ibibe ati mumubwire yohereza uwo mugabo aze yansange aramenya ko mu isiraheli burya hari imana murakumva
Uri aho utuye bavuga ko muri we hari Imana. Wisubize ntusubize. Aho ukorera mu kazi kawe bazi ko uri murokore. Murabizi uko yagezeyo akamubwira ati mumubwira agende muri Yorodani yibiremo karindwi. Aravama humanutse umugabo aravuga ati narinzi ko aza kandi mbarembye aho ibiganza ntabwo narinzi ko arebe nakagasuzuguru. Uri yaratangiye kurema indi ntambara. Kongo yari umurwanyi. Batayo we ntiyatsindwaga. Aravuga ati ariko muzi ko agasuzuguro kabaho ntimubizi. Ubu iwacu nta nzuzi ziriyo abama na fapa nta nzuzi ziriyo z'icyubahiro reka imigezi ya hano itemba. Abasirikare bamujyanye n'abatari kuguya gusaba ikindi kintu ntiwagitanzira kukubwira ngo ujya muri Yorodani gusa. Jyayo ugerageze. Murabizi inshuro yibuye ku ya karindwi agahumanuka. Agaruka avuga ati ibyo mboneye aha ngaha mu iki gihugu. Atumva mfite kashi, mfite imyambaro, mfite ibiki ajya guhembera isi. Burya hari aho wapfiriye. Tari ugupfa ngo ushyingurwe gupfa uhagaze. Elisa rero ngo amuzanire ibihembo byo kumuhemba ko akize. Aramubwira ati nta bihembo byawe nshaka. Taha nugera iwanyu wabwira Imana yo mu Isiraheli. Gehazi rata utaragiraga imbaraga. Aravuga ati mbega bosi we. Yo. Mboga zibona abana. Ubu yarabonye kashi, taranto, zifeza, yarabonye imyambaro, yarabonye. None byose arabyanze. Aravuga ati ngenda mukurikira. Nta mbaraga yari afite ngo akurikire urya mugabo. Elisa uri mu imbaraga z'Imana. Elisa wuzuye umwuka w'Imana. Mu mwuka aba yamubonye. Burya naho batagufata ku gakanu ariko baba bakubonye. Ahahise kera hacu hahise hagira gutya bakavuga ati ariko tuhabonye igitebo cy'umwanda bagaterura umuntu bagacisha mu idirishya ariko umucishijemo. Ibyo ntavuze. Barebera akavuga ati izagukize cyangwa izakwiyicire. Kubera kubaza ati waramfashe, warambonye, ukaburuza n'abagabo, ukabura ibisobanuro. Ngo aragenda wa, ngo umugabo akubise, akebutse mu igare yari arimo, akebutse. Ngo arebye inyuma abona umugabo yamariyemo abirukaho, arahagarara ngo ahindukizwa ava mu igare. Nk'umuntu wakiriyeyo kandi yamubonye kwa bosi ni amahoro. Ati burya mugitsimbura hahise haboneka abashyitsi abo. None databuja arambwiye ngo muhite arashaka italanto y'ifeza umuhe n'imyambara yo gukuranwa y'abo bashyitsi. Ahita avuga ati hoya singuhe italanto imwe ahubwo fata ebyiri. Arangije aravuga ati akira n'imyambaro ngo amuha n'abagaragu babiri bo kugira gute bo kumutwaza ngo bakigera ku musozi w'iwabo. Bibiliya ivuga ngo iki? Ahita avuga ati bosi Elisa atamenye ibibaye ariko ntazi ko amaso ya Elisa atareba ibirorirori. Aravuga ati nimutura hamwe isubiriyeyo ngo arakata natsimba mu rugo iwagaruka n'imbere ya bosi atuvuye he Gehazi ati ni ukuri da burya nari ndi hano ntabwo nigeze ndenga te ntabwo warenze aha. Ati none se buryo urya mugabo ahindukira ava mu igare bigenda kwa kundi na kwa kundi ugira ngo amaso ntabwo umwuka w'Imana yari ari kuri wowe. Aramubwira ati ibibembe by'uriya mugabo yakize birakomaho n'umuryango wawe ngo yahise ava imbere yasheshe. Burya yazize iki? Yabanye n'Imana ariko ntiyamenye ikibanza, ntiyamenye igikwiye gusabwa. Buriya nukiranuka Imana izi bikwiye, izi bibanza, izi byakugirira umumaro, bigahesha n'Imana icyubahiro. Dusaba imbaraga z'ikindi gihe. Covid yenda gutera, nibuka mu nsengero hose, aho wakandagiraga. Juru ryaravuga ati musenge, musenge, nimusaba imbaraga, umuntu wese niyige gusenga ari wenyine. Abantu bose bati kabaye nimuzi ibyo muhita mutekereza ntabyo mvuze. Umuntu wese ati karabaye umuntu wese yige gusenga wenyine. Utarize gusenga wenyine ntibyarangiye bamwe barazigotomeye. Utarize gusenga wenyine ntibyarangiye amajipo bayamanuye.
utarize gusenga wenyine ntibyarangiye abapantaro bayamanuye bavuga ngo reka insengero zarafunzwe yavuze gusenga ngo umuntu wese yige gusenga wenyine baroko ubu turi hano ariko hari igihe biba ngombwa gusenga wenyine hari igihe byaba ngombwa ugasenga wenyine nta pasitori uri bukuzamureho nta mwarimu uri burizamure nta mwene data uriho icyifuzo ubwo iyo muziranye iyo mwagendanye iyo mwabanye akaba ariyo uhamagara niba rimwe wegeka mu nguni akaba ariyo uhamagara kandi ukazana hano wayisize mu nguni y'icyumba warangiza ukaza bavuga ati tuzajya mu ijuru uti nanjye ndimo ariko ufite ibanga ry'iyo wegeka hahandi barazigotomeye we abarokore abandi amakwe yahagaze banyura y'ubusamo ati nta wamenya igihe bizarangirira akavuga ati korera amajyambere wari waraguze uze ntitudapfa tuzatura ntitudapfa tuzatura n'ubu hari abakiri iyo bataraza kubera iki mu gihe yabwirwaga gusaba imbaraga no gusaba amasengesho ye wenyine ntiyabikoze yabigize iby'abahanuzi ariko hari igihe biba ngombwa ugasenga wenyine ugasenga nta mama uhari niba ari umugabo uguheka bikaba ngombwa ko atagihari niba ari umugore uguzamura bikaba ngombwa ko atagihari ukwiye gusaba imbaraga z'ikindi gihe haleluya ukwiye gusaba imbaraga z'ikindi gihe abo babyeyi baguheka hari igihe baba badahari bikaba ngombwa ko uhamagara iyo wamenye cyangwa nawe waba ntayo ukavuga uti imana ya mama niba yarayigiraga hari uwambwiye ko umwana wigeze ahamagara imana ya nyina da biremera birakora hamagara iya nyina yatatswe abo ndabazi gakiza kamunaniye amera nk'abandi arangiye mu gihe yari agoswe rero mu gihe yari agoswe baburije panda gare mu gihugu kimwe arababwira ati mwe muretse bavugaga icyongereza yari yaravuye naragenda timumpa akanya gatoya mbanze mpamagara imana ya mama baravuga ati mumureke gatoya arangije nuko sinjye wayari tugatuga panda gare iparitse ingenzi ze zamaze kwinjiramo aravuga ati imana ya mama yamana mama yararanye nayo tukarara mu nzu twenyine yamana twashonje mama yacuruje ntibyemera twarabwiriwe mama ntiyinyanyagije twaraburaye mama ntiyahemutse mana ya mama uri he arayihamagara arayimanuka arayivuga arayivuga nyina korari yajyaga isenga kavuga tumva korari ishoje ninjye uzagaburira korari ishoje amasengesho iyi mana yabaga yanazemo ukuntu yaravugaga ati amasengesho tuzasenga ninjye uzitanga inyama muzarya ninjye amanuka imana ya nyina arayivuga yavuze ngo amini bavuga ngo uwo mukobwa nimumwigize ku ruhande abandi barabajyana arangije abwira nyina ati mama aramuhamagara atumva ati ya mana yawe nubwo ubona byashanze ariko imana yawe komeza usenge amasengesho yawe arakora aramubwira ati byari byarangiye barabatwaye ntibagarutse ariko njye nahamagaye imana yawe urabizi ko ngitakintuyemo ariko nahamagaye iyawe iraza irantabara gusaba imbaraga z'ikindi gihe umwana mu rugo ubu yahamagara imana ya papa ikaza niba winjira uhitana ibyo usanze uvuga uti by'uru rugo byaranyobeye uyayihamagara ikaza ageze ahasumbirijwe yaza niba utaha uvuga uti nakwibeshyeho nakwibeshyeho burya nakwibeshyeho hari kirya gihe wansubiza inyuma ntabwo we nakubaza izina iyo mana yayihamagara ikaza duhaguruke dusenge mwasengeye mu byiciro byinshi ariko urabizi aho intege nke zagiye zikwinjiza
ariko ubwire Yeru uti noneho burya si ubu menye ko ari ugusaba imbaraga z'ikindi gihe zo mu bushomeri sizo zizakora ugeze muri kashi urari uyabara yakunaniye muhaguruke dusenge dusaba Imana imbaraga z'ikindi gihe wize bigoranye bakwirukana bitemera bitavamo ariko yashoje rebaho umubakugejeje gira umubuti hoya menye ko hari izindi mbaraga navoma hano nakuraho uyu munsi zizandengera ikindi gihe dusenga Imana dusaba Imana imbaraga z'ikindi gihe itumara kuzisaba ndabwira ikindi dusengera mere ngwino ubaho ugeze abagereho bakivuga neza ni bake ariko bariteganyirije bagasaba imbaraga z'ikindi gihe byakwemera reka dusenga Imana ngo turasaba imbaraga za ryari z'ikindi gihe Imana ishimwe umuntu wese yitekerezeho ijambo ry'Imana riraryoshye kandi riraturyoheye neza turakubashe Imana turagushimye habwe icyubahiro kuri Imana nziza uri Imana yacu uri data wa twese mwiza turagushima aba bagore n'abagabo baje kugushimira aba basore n'inkumi baragushimye aba basaza n'abakecuru nta wundi baje gushima Imana ni wowe ubwawe turagushima ko wabanye natwe turagushima ko uburinzi bwawe bwaturindiye hano hantu turagushima ko ijambo ryawe watugaburiye turagushima ku muteguro wawe mwiza none tugezweho n'ijambo ijambo rikomeye ijambo ryiza ijambo ryo kongera tukishyira mu bwishingizi bwawe tugasaba imbaraga tumenye neza yuko Satani yatsindiwe hamwe afata ahandi ariko twebwe twese imitima yacu icishijwe bugufi kugira ngo icyubahiro cyawe kizamuke muri twe kandi twebwe twese twisengeye dusaba imbaraga duha imbaraga Mana duha imbaraga zo kunesha ibitunesha duha imbaraga zo kudutambutsa muri ibi bihe bibi duha imbaraga z'umwuka wera zitubashisha umwuka wera ijambo ry'Imana riravuga ngo hageze ibintu birahinduka ngo ibyari bipfuye bikazuka ngo ibyari bicitse imbaraga bikambara imbaraga ibyari bicogoye bikongera bigakomeza urugendo izo mbaraga turazisabye Imana aba ni abana bawe bagusabye imbaraga zo kunesha tugakomeza kino gihugu tugakomeza uru rugendo rujya mu ijuru ubugingo bwacu bukazaruhukira imbere yawe ubugingo bwacu bukazakubona Mana ubugingo bwacu bukazagera hera ibyo tubisabye twiriwe muri uru rusengero urakoze Mana duhagaritse gukora kumwanzi kose mu izina rya Yesu gahunda z'umwanzi zose turazirogoye ahubwo dusabye imbaraga zo kunesha kunesha ibitunesha kunesha iby'umwanzi yatugambiriraho kunesha iby'abanzi bacura mu izina rya Yesu dusabye imbaraga z'ikindi gihe habwe icyubahiro kuri Imana yumva kandi gakora kandi uri Imana ishoboye kandi uri Imana yiteguye kugirira neza buri wese tugukomeye amashyi tukuvugirije umuntu nk'Imana habwe icyubahiro muri byose mu izina rya Yesu amen reka dusengera abarwayi dusengera abarwayi nagize umugisha barambwira ngo dusengera abarwayi ariko nagire nabwiye gusengera abarwayi tambukana uburwayi bwawe ntabwo ari twe tugukiza ariko turi imbere y'Imana ikiza yaba ari uburwayi bwananiye abaganga yaba ari uburwayi bakubwiye ko uzafuta azakira twabonye aho Imana ikiza indwara igakiza indwara abaganga basezereye abarwayi ariko bacengera imbere y'Imana ikavuga ati ndi Uwiteka ndirahiriye icyago cyawe uragikiza tambukana uburwayi bwawe imbere y'Imana twabonye muganga utuvurira ubuntu ewe twabonye muganga udaca amafaranga ewe twabonye muganga utuvurira ubuntu twabonye muganga utuvurira ubuntu ewe twabonye muganga udukizira ubuntu wewe
for a dry. Mani shande. Hallelujah! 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 Tora gushimiye. Uri muganga. Udaterwa ubwoba n'igihe uburwayi bumaze. Uri muganga. Tabaza umuntu igihe yafatiwe. Hallelujah! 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 Mbaraga z'Imana zazuye Lazaro. Mbaraga z'Imana zakijije urya mugore wari umaze imyaka 12 mu mugongo. Mbaraga zawe Yesu. Mbaraga zawe Yesu. Mbaraga zawe Yesu zakijije ababembe. Mbaraga zawe Yesu. Mbaraga zawe Yesu zakijije impumyi. Mbaraga zawe Yesu. Zahaye ibiragikuvuga. Mbaraga zawe Yesu. Izururukira muri iyi mibiri. Izururukira muri iyi miti. Izururukira muri aya magufa. Aya divini fo edraye. Aya divini fo edraye. Yohereza ijambo. Ikabiyaza. Yawe yishumuka. Haza kabiterana. Niyaza urwayi bw'umugongo. Niyaza urwayi bw'amara. Niyaza urwayi bw'impyiko. Niyaza urwayi bw'imitsi. Niyaza urwayi bw'umutwe. Niyaza urwayi bw'amaso. Haleluya. Indwara zananiranye mwamuzikize. Indwara zananiranye uzikize. Indwara zanze imiti uzikize. Bafite amarandeve kwa muganga ubakize. Ubakoreho mu izina rya Yesu. Ababyeyi babuze urubyaro ubaha urubyaro mu izina rya Yesu. Imbaraga zawe ntaho zagiye. Imbaraga zakizaga. Imbaraga zaha umuyimpumyi. Imbaraga zahagurukije ibirema ntaho zagiye. N'uyu munsi ziracyakora. Niyo mpamvu dusenze. Niyo mpamvu dutegetse. Yazibituma badasinzira. Yazibituma barara amajoro. Haleluya, haleluya. Abapfukamiye abo basize. Abapfukamiye abari kwa muganga. Abapfukamiye abo mu miryango. Abapfukamiye abo mu mazu yabo. Imana yumva gusenga. Niyohereza imbaraga zikiza mu barwayi. Haleluya, haleluya. Uhereza umuti womora. Uhereza umuti ukiza muri aba barwayi bapfukamye aha ngaha mwami. Babona ukuboko kwawe. Babona imbaraga zawe. Yaza uburwayi bw'umuvuduko w'amaraso. Yaza uburwayi bwo kuvura kw'amaraso. Amina, amina. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yaza uburwayi bw'isereri. Yaza uburwayi bwo kubura amaraso. Amina, amina, amina. Turagushimiye kuri Imana yumva gusenga. Tugukomeye amashyi. Tugukuriye ubwatsi. Tukuvugiriza impundu. Ko ntawe era nk'Uwiteka. Amina. Urakoze Yesu. Ni mu izina ryawe ryera. Amen.